Bimeze bite, umusaza? Akazi karagenda neza? Akazi karagenda mu mudugudu wa, urabona nk'ubu ngubu twebwe iyo turi gutembera gutya tuba turi kurinda umutekano. Twarangiza, iyo tubonye igisambo tugishyikiriza hehe? Inzego zibikuriye. Inzego zibikuriye kabisa. Wese kuri kunywa akantu ubu ngubu ni akaji cyangwa ni akantu gasanzwe? Aka kantu rero ukanywa biterwa n'uburyo ukanyweyemo. Ni agakisi, ni akaji cyangwa Ubu njyewe karavanze? Aka kantu ntabwo kavanze, ni akaji. Ni ukuvuga ngo twebwe ntabwo twemere kugira ngo tunywe inzoga zivanze. Twebwe twemere kugira ngo tunywe amazi, tunywe n'ako kaji kafatika. Aka ni akaji 100%. Ni akaji Pe. ku buryo gufasha gukora akazi neza? Eh, kabisa. Ubu se iyo wanyweye ukora akazi cyangwa ntabwo ujya unywa inzoga? Njyewe ntabwo nywa inzoga. Ni ukuvuga ngo njyewe ngiye mu kazi, ikintu kibaho ni ukugira ngo nkore akazi nk'uko bikwiriye. Gukora akazi, inzoga ukazishyira ku ruhande. Inzoga zikajya ku ruhande kabisa. Akazi keza, Imana ikurinde. Murakoze cyane bavandimwe, dukomeze ebana Imana. Ijoro ryiza, ijoro ryiza. Murakoze cyane.